Dear listeners, this is S Healthcare CNM TV. Tumudukurikiye, iyi ni S Healthcare CNM TV. Dear listeners, this is S Healthcare CNM TV. Shuti mudukurikira, iyi ni S Healthcare CNM TV. Turabakunda. Shuti mudukurikira kuri S Healthcare CNM TV. Reka twongere basuhuze. Tunabishimira cyane kuko kudukurikira kwanyu biradushimisha. Bituma dusangira amakuru. Uyu munsi amakuru tubazaniye ni amakuru meza. Amakuru ki? Ni amakuru ashimishije. Amakuru yo kubereka ko akenshi ibibazo abantu bahura nabyo by'uburwayi byaba ari byaturutse ku biryo bariye iwabo mu ngo, byaba ari byaturutse ku biryo bariye mu tubari, byaba ari byaturutse ku biryo bariye mu mahoteli, byaba ari byaturutse ku biryo baririye mu birori, byaba ari byaturutse ahariho hose bafatiye amafunguro. Abana abanyeshuri bafashe amafunguro ku mashuri, hari abayafatiye mu bigo byihariye nko ku nsengero. Ahangaha tuje kubabwira ibanga rikomeye yuko hari ubumenyi buri wese akeneye kumenya kugira ngo ubwo burwayi bwirindwe. Iyi ni S Healthcare CNM TV. Ubwo burwayi bukunda kwibasira abantu bukaba budasobanutse ni burwayi ki? Nibyo bita foodborne illness. Uburwayi bushobora kuba bufite ibintu byinshi bibitera nk'uko mubibona bitandukanye. Indwara zitandukanye zifatanye n'izo mikrobe twavuze. Uko bitangira bite? Ibyo byose twabivuye mu muzi n'umuzingo. Noneho hakorwa iki kugira ngo abantu bamenye ubwo burwayi? Ibyo nabyo twabibasobanurira. Noneho niki rusange umubiri ufite kugira ngo urwanye ibyo ngibyo? Nabyo kirahari. Niki gishobora kongera ingorane zo kurwara ubwo burwayi? Ni buryo ki hashobora gukorwa igenzura na gahunda yo kuzikumira ahantu hariho hose? Ibyo nabyo twabivuye mu muzi n'umuzingo. Ndetse mu gihe abantu bagura ibyo kurya bakwiye kwitondera ibiki kugira ngo birinde izo ndwara? Icyo nacyo kigomba kuvugwaho. Uburyo buzwi mpuzamahanga bwo kugenzura ese kwakira ibiribwa aha ku babigura byakirwa bite, bikorwa bite? Abantu bamaze kwakira ibyo kurya babibika bate, bikwiye kubikwa bite kugira ngo hirindwe ibyo? Ese ibiryo bishobora kuba bigaragaza ko bifite ikibazo mu byakiriwe biba bifite ibimenyetso ki? Kwakira ibyo kurya umuntu byaguzwe byaba byavuye hanze bikorwa bite? Bibikwa bite? Ibiribwa byacu iyo bitugezeho bibikwa bite? Ese aho ntiwasanga iwacu mu ngo mu ma installation dufite hari ibishobora kwangiza ibiryo byacu? Aho ibiryo bibikwa ahatandukanye nta ngorane zishobora kuhavuka? Ese isuku y'ibiryo yo ahikorerwa ntashobora kuba ari ikibazo? Ese inyubako installation dufite zaba za gazi, zaba z'amazi, zaba zishobora kuba ikibazo? Ahantu habikwa ibyo kurya ho ntashobora kuba ikibazo? Ubwo ni ukubatungira agatoki. Amafirigo yanyu ahandi ibiryo bibikwa bigeze mu ngo biba biorganize gute? Bibikwa bite? Bigenda bite? Ubushyuhe bukonje bwitonderwa bikorwa bite? Ese ibiryo bitegurwa bite kugira ngo bidashobora guteza uburwayi? Ibiryo bitegurwa bite? Intambwe zo kubitegura ni izihe? Bigenda bite? Abantu bakwiye kwitwararika iki? Iki kintu ni ikintu gikwiye kwitonderwa. Ibiryo bitegurwa bite? Iyo bimaze gushya bibikwa bite? Aho bitegurirwa hagomba kuba hameze gute? Ibikoresho bigomba kuba bimeze bite? Noneho se ni ibihe biryo biba bifite ibyago byo kuba byakanduza abantu? Ibiryo bitekwa bite? Hitwararikwa iki mu gihe bateka ibiryo kugira ngo bitanduza abantu?
abantu bategura ibyo kurya bo bagomba kuba bitwaye bate, bagomba kuba bambaye bate kugira ngo batanduza abantu. Noneho igihe ibiryo bitangwa bitegurwa ku meza hagomba kwitwararika iki ngo bitanduza abantu. Mu gihe ibiryo bitegurwa ku meza bizanirwa abantu cyangwa mu makwe cyangwa ahandi hantu, ese umuntu utegura ibyo kurya igihe akomeretse yakitwararika iki kugira ngo atanduza abantu agaburira? Igihe ibiryo bitegurirwa abantu bihabwa abantu hitwararikwa iki? Bigenda bite? Hakorwa iki? Hakurikizwa iki? Ese ikintu abategura ibyo kurya bakwiye kwitondera kugira ngo bataba intandaro yo kwanduza abantu indwara ni ibiki? Ibiryo bitegurwa bite? Bitangwa bite? Bihabwa abantu bite? Bihabwa ku biribwa ku masahani ameze ate, ahantu hameze hate? Ibyo nabyo bikoye kumenywa. None ibiryo bitagabuye kugira ngo bikonjeshwe bigenda gute? Kugira ngo ukonjeshe ibiryo mbere yuko ubibika bikorwa bite kugira ngo bitazateza ikibazo? Noneho rero isuku y'ahantu ibiryo bibikwa n'ibikoresho bibikwa bigomba kuba imeze ite? Ahantu ibiryo bibikwa, ahantu bikonjesherezwa, ahantu hagomba kuba hameze hate? Isuku y'ibikoresho bibikwa cyangwa bikoreshwamo ibiryo igomba kuba imeze gute? Ese ubundi ahasukurwa hagomba gukoreshwa iki? Hagomba gukoreshwa ibisume bigize cyangwa hagomba gukoreshwa iki? Ibiryo kugira ngo bishyushywa bite? Kugira ngo ibiryo bishyushywa bite kugira ngo bidashobora gutera ikibazo? Intambwe 5 zikwiye kwitonderwa kugira ngo abantu bagire ibiryo bidashobora guteza ikibazo cy'uburwayi. Izo ntambwe ni izihe? Ibyo nabyo twabivuze MUZI n'umuzingo. Ni ukuvuga ngo this is muri Healthcare CNN TV tubafitiye porogaramu nyinshi. Tubafitiye porogaramu za consultancy. Izi porogaramu za consultancy biriya tuvuze kwirukanka ni isomo rirerire rishobora gutangwa ahantu hakurikira. Rishobora gutangwa mu bigo by'amashuri, rishobora gutangwa mu bigo bya gisirikare, rishobora gutangwa mu bigo byigenga, rishobora gutangwa mu bigo by'abapolisi, rishobora gutangwa mu bigo bindi byihariye, rishobora gutangwa mu mahoteli, rishobora gutangwa mu matorero n'amadini, ahantu hose hahurira abantu benshi bafite aho bahurira n'ibiryo. Kuko nta muntu n'umwe ubaho udafite aho ashobora guhurira n'ibiryo, kuko umuntu aho yaba akora hose birangira ahuye n'ibiryo agahurira nabyo ku meza. None si ibyo biryo duhura nabyo biba byateguwe biti? Hagomba kwitwararikwa iki kugira ngo ibyo biryo bitatubere ingorane? Mwagiye mwumva kenshi ibyagiye bivugwa ariko abantu babyiteho. Mwumva ngo hoteli runaka abantu bariyemo ibiryo none abantu bangana gutya magana barwaye bari mu bitaro. Ubukwe bwabaye ahantu bwiyubashye, ariko nyuma y'ubwo bukwe abantu barutse barahitwa, baribwa mu nda, bamwe bituma n'amaraso, abandi bagira umuriro, abandi bacika intege, abandi ndetse banaremba bajya mu bitaro. Ibyo bintu hari abantu bajya batekereza ko bishobora kwirindwa. Kibabaje, ntabwo abantu benshi bazi ko ibyo bintu ari ibintu byakwirindwa, ahubwo abantu benshi ugiye kubabaza bakubwira ko hari umuntu w'umwanzi wabo bateguye ibirori wabyangije. Ariko ukuri guhari siko bimeze. Umwanzi wangiza ibiryo by'abantu aho hantu wa mbere ni ubujiji bwo kutamenya icyo gukora, ni ubujiji bwo kudasobanukirwa ngo ibiryo bigomba kwakirwa bite, ibiryo tuguze ku isoko tubyakira dute, bibikwa gute, bigenzurwa gute mbere yuko bibikwa, bikorerwa iki mbere yuko tubibika. Ese aho tubibikaho hagomba kugenzurwa hati? Niba ari muri firigo zigomba kugira ubukonje bungana gute? Ese ibyo kurya byose bibikwa mu bukonje bungana? Oya. None se kugira ngo ubukonje bujyanye n'ibiryo bwubahirizwe hagomba iki? Amahugurwa. Kuko ntabwo umuntu yamenya ngo inyama zizabikwa mu bukonje bungana gutya, kandi ntabwo ari inyama zose zibikwa mu bukonje bumwe, kuko zose ntabwo zigira ibyago bimwe byo kuba zabika imikorobe zanduza abantu. Tuvuge nk'urugero rworoshye ku makuru agishyushye ari ku mihanda. Iyo tuvuga ku mihanda ntabwo ari igenda mu imodoka,
ubwo turi kuvuga hano kuri YouTube channel na nizi mbuga nkoranyambaga, nibyo byita imihanda. Niyo mihanda mishyashya, giye mwumva tuvuze imihanda mujye mumenya kari izi mbuga nkoranyambaga, niyo mihanda mishyashya. Noneho rero ku nkuru ziri gucicikana ku mihanda, hari inkuru ishyushye ivuga ukuntu abanyeshuri bagiye gutangira kujya bagaburirwa inyama z'ingurube. Iyo nkuru irashyushye, iravugwa cyane. Yewe hari n'umunyeshuri naganira nawe arabimbwira rwose, nagira ngo ni inkuru zo ku mihanda, ariko nawe yarabimbwira ati ku ishuri babitubwiye baraduteguza ko rwose guhera mu kwezi kwa 9 tuzatangira kujya turya inyama z'ingurube, arizo benshi babatije ngo ni akabenzi. Bumbaza impamvu bayibatije gutyo, kuko ngiye kuva n'umwana uretse n'izo ngurube n'inyama zindi ntabwo ngendana nazo. Ariko simvuga ko abazirya baciriweho iteka, oya, ahubwo bakwiye kwigishwa bakamenya ngo izo nyama bari kurya bazirya gute, ntizibabera ibibazo, ntizibatera uburwayi, ntizibahinduke ngo zibabere ikibazo. Twe niyo nshingano yacu kwigisha abantu uko ibyo bishimira kurya byababera ibiryo byiza, ntibibabere ingorane. Mwitegereje neza aya mafoto, hari byinshi mubona bigomba guhamburwa mu masomo duteganya gutanga. Uburyo ibyo kurya byakirwa, ubyakiriye, uburyo bishyirwa mu masitoke. Ese sitoke igomba kuba iri hehe? Ese ugomba kwirinda ibiki byegeranye na sitoke yawe? Ibyo kurya byawe bisitokwa bite, ku rwego rumeze rute, ubukonje bumeze bute? Ese ubundi ahogerezwa ibiribwa byawe hagomba kuba hameze hate, hakoreshwa iki? Ese inyubako zawe zo zibikwamo ibyo ntuzi, amatiyo azengurutse ameze ate? Uburyo bwo gusitoka ibyo byo kurya bukorwa bute, gahunda imeze ite? Ese ko hari ibyo kurya tuzigira mikrobe nyinshi nibigira nkeya nibishobora kuzitwara mu buryo bworoshye? Ubyo abantu barabizi, bazi ko gufata firigo ukaba wayirundamo inyama, ugashyiramo imboga, ugashyiramo imbuto, ugashyiramo amata, ugashyiramo amafi, ugashyiramo amagi, iyo firigo ko ishobora guhinduka ikigega cy'indwara zikomeye cyane zizarimbura abazarya ibyo biryo. Ngo ni urugero rworoshye, ufashe firigo imwe wishyizemo inyama z'ingurube, wishyizemo inyama z'inka, wishyizemo inyama z'ihene, wishyizemo inyama z'intama, ushyizemo amafi, kandi amafi nayo aratandukanye, ushyizemo terapiya, ushyizemo karariyasi, ushyizemo propopteri niba propopteri ziriya za imamba, ushyizemo seafood ziriya zitandukanye biriya biva mu mazi bitari amafi, byose urunze muri firigo imwe. Urangije ushyiramo imboga mbisi, urangije ushyiramo imbuto, urangije ushyiramo n'amata. Urafunze firigo yawe, uti nahashye rwose, firigo yanjye iruzuye. Ariko icyo nakubwira, firigo irunzemo ibyo bintu byose icyarimwe ni ikigega gikomeye gitegura indwara zizarimbura uzajya ku ibyo biryo wese. Ko niko kuri. None kugira ngo firigo zacu zidahinduka ibigega byo kuturimbura, zakoreshwa zite? Ayo masomo niyo dushobora gutanga. Tuzi ko hari n'ibigo biyatanga bifite mu nshingano kubitanga, ariko twebwe tubitanga mwatwishyuye kugira ngo tubavire muzi n'imuzingo buri kantu, kuko twebwe nta kimamo twikangaho ngo tuje kubagenzura. Birashoboka ko n'ibyo bigo bibigisha muba mubikanga yuko bo bari kubabwira ibyo bazaza kubagenzura, bigatuma mutabifata mu buryo mubigira ibyanyu, ahubwo mukajya mubikora gusa muzi ko muzabishyira mu bikorwa ari uko baje kubagenzura. Uwo nawo ni umuco mubi. Niyo mpamvu dushaka kugira ngo uwo muco wo gutekereza ko uzakora isuku y'ahantu ukorera ibintu byawe kubera ko hari abazaza kukugenzura bakareba niba biri mu byo bakwigishije, ntabwo ari byiza, si umuco mwiza. Niyo mpamvu nka S Healthcare CNM TV dukoranye na Healthcare Consultants and Research Center, twebwe tubaha amahirwe izi ntambwe 5 zo kugira ngo ibiryo byanyu bibe bitunganye rwose, ku buryo wawe nduza kubagenzura hagera agasanga byabaye umuco. Nk'umwanditsi wanditse igitabo tucyandikira urwego rwigisha,
tutagombye kuvuga hano mudukurikira ariko icyo gitabo kirahari kiko no kwigishirizwamo ndi nanditse food safety and sanitation ariko mfite aba reviewer n'aba high reviewers ndetse n'aba editors urumva ntago ari igitabo cyanditswe n'umuntu umwe cyagizwemo uruhare n'abantu benshi cyane ariko igitabo kirahari kirakoreshwa si cyanjye kuko nagikoreraga abandi ariko kirimo ubumenyi nashyizemo icyo gitabo rero nanditseho food safety and sanitation nibyo nakozeho isuku y'ibiryo uko wategura ibiryo mu buryo bidashobora guteza ingorane ubiriye ndetse n'isuku ishobora kwitwararika kugira ngo ibiryo byateguriwe mu ngo z'abantu ibyo byateguriwe mu nganda ibyo byateguriwe mu maresitora ibyo byateguriwe mu makwe ibyo byateguriwe mu ahantu hariho hose ahuri abantu benshi ibiryo uko byasaruwe ese uwabihinze yitwararitse iki kugira ngo ibiryo yahinze azaha abantu bizabe biri bizima ibyo nabyo twabivuzeho mu icyo gitabo si icyanjye mwazajya gushaka ba nyiracyo bakababwira amakuru arimo nubwo ari njye wacyanditse ariko si icyanjye ariko amasomo agikubiyemo resource cyangwa se ivomo byo turarifite ryinshi cyane niryo twakuramo ibyo twabigisha si ngombwa ko twaza ngo dufate cya gitabo twanditse cy'abandi ngo abe ari cyo dukoresha tubigisha oya dufite amasomo yacu y'umwihariko twakoresha tuza kubigisha intambwe ku yindi uburyo ibiribwa bishobora kwitwararikwa ku bahinzi bahinga mperutse gukora ubushakashatsi bukomeye ku birayi muribuka ko naberetse amafoto y'ibirayi ariko mubonye nyuma bya birayi uko byagenze mwabona ko koko hari amasomo abantu baba bakwiye kumenya nabikoze ku bushake ibirayi narabiteye sinabitera umuti sinagira umuti n'umwe nshyiramo ariko byavuyemo nuko ibirayi byagiye guhindura icyiciro bigiye mu kindi bihita bibora byose icyabiteye narakimenye ubwo byo ndashaka kuzabiganiraho n'abantu bahinga ibirayi bakampa andi makuru arambuye ariko icyabiteye cyo narakimenye rwose nk'umushakashatsi naragenzuye ndabimenya menya impamvu zabiteye kuko ibirayi byari byiza nta kibazo nta mazi mabi bamenyemo ntaki ariko mu kanya nk'ako guhumbya byose bimera nk'ibyamenweho amazi ashyushye birababuka birashya byose birashira icyabiteye narakibonye narakimenye ariko bisaba ko umuntu azaganiriza abantu bafite ubunararibonye bahinga ibirayi umuntu akazabaha amakuru yuzuye abihuza n'ibyo yiboneye nicyo ubushakashatsi bumaze rero aya masomo yo kwigisha uko isuku gahunda igomba kugenderwaho kugira ngo ibyo kurya bigamije kugaburira umubiri bitawuhindukira ikibazo nibyo bita food safety awareness mujya mwumva ibyo bita HACCP ni ibintu mukunda kuba muzi bikoreshwa mu nganda HACCP ni hazard analysis critical control point hazard analysis critical control point ni systeme iba mu nganda ziba barahuguwe abakozi babo barigishijwe iyo systeme ibigizwe n'abantu batandukanye kugira ngo bakore gahunda yo kurinda ibiribwa bategura kugira ngo batazajya babisangamo ubusembwa bwatuma byangiza abantu byageze ku isoko ahubwo babyirinde intambwe ku yindi kuva bakiriye icyo twita raw materials bakiriye ibikoresho by'ibanze kugeza products zabo zisohotse nicyo hazard analysis critical control point bimaze yego ubwo ibyo nabyo turabyigisha tukababwira muri make mwakenera aba expert bahambura bakabivuna umuzingo iyo systeme banashobora banajya kuyigenzura bakanayigisha abantu twabahuza nabo barahari ab'inshuti zacu
twabahuza nabo rwose iyo systeme bo bakaza bakayibigisha, ariko yirahenda ni amamiliyoni yo baje kubigisha iyo systeme yo ni amamiliyoni, si kimwe na lecture zacu dushobora kumvikana ku bihumbi amagana bikeya, birumvikana bitewe nuko n'igihe twabaha iyo lecture, amasaha bizadutwara cyangwa iminsi bizadutwara, amafaranga biterwa n'igihe kizakoreshwa n'ibikoresho bizakenerwa mu gutanga iyo lecture n'ahantu bizatangirwa, kuko niba ahantu tuzabahera lecture ari mwe mwahikodeshereje, ibikoresho mukabyishakira, amafaranga yaba make, ariko ari twebwe twahishakiye tukahishyura, ibikoresho byose bikoreshwamo akaba ariko twabyishakiye, birumvikana yiyongera kuyo mugomba kwishyura. Niyo mpamvu niba ari nko ku kigo cy'amashuri bo bategura sale, ubundi projector twe tukayishakira, cyangwa se baba bayifite bakayizana tukagenzura ko iri effective, ishobora kudukorera akazi cyangwa ikadukorera umuti nk'uko ku mihanda bakunze kubivuga, icyo gihe nta kibazo, ibiciro byagabanuka. Kuko tubwizanye ukuri, ubu igihe kirageze ngo abantu bamenye akantu ku kandi ubuzima babayemo, ibyo bakwiye kwitwararika kugira ngo bagire ubuzima bwiza. Impamvu ni iyi: hari abantu bajya bambaza batari ko Karisiti, ibintu byanyu biraducanga, basogokuru bararyaga bakanywa, ndetse byinshi mutubuza barabiryaga, ko benshi bageze mu myaka y'izabukuru nta mutwe baniha, twebwe mutubwira kwitwararika ibyo bintu kubera iki? Igisubizo ngiki: abo basaza ba kera n'abakecuru nibyo koko bararyaga bakananywa, yego, kuko nanjye narababonye aho nabyirukiye, nanjye navuye cyane mu cyaro, narababonye, ibyo ni ukuri. Ariko cyo kwibaza, bajyaga ibiryo bwoko ki? Byabaga byarahinzwe gute? Byabaga byarahinzwe hehe? Byabaga byarahinzwe ryari? Byamaraga igihe kingana iki mu murima? Gusarurwa, byasarurwaga ryari? Byabikwaga bite? Byategurwaga bite ku meza? Birashoboka ko isuku nayo batayitwararikaga. Ariko ibyo byo kurya byabaga bifite umwimerere ungana gute, kuri purusi ingana gute, kugira ngo twumve ko ibyo byo kurya wabigeranya n'ibyacu uyu munsi. Urugero naba hari ibirayi byitwa nyirakaraye dukunda kubwira abantu ngo bajye babishaka, twababwira uko babikoresha nk'umuti. Ese kuki tubabwira ibyo birayi bya nyirakaraye kujya kubishaka ngo babikoreshe nk'umuti, kandi tuzi ko ari uturayi dutoya tuba tutanafatika? Ni impamvu ki? Kandi hari ibindi birayi byiza binini bibyibushye bimeze neza binakeye, ariko ntaba ari byo tubarangira. Kubera iki? Igisubizo ni uko ibyo birayi tubarangira tuba twizeye umwimerere wabyo, yuko nta kindi kintu byongerewe, byaba ku ireme ryabyo bwite ubwabyo, byaba ku mafumbire yakoreshejwe mu mirima byahinzwemo, byaba ku miti yaba yaratewe ibyo birayi babirinda kurwara. Ibyo byose bikaba nta na kimwe byahuye nabyo, indwara zose zashoboye kubyataka zikabyirwanyiriza nta miti ikoreshejwe. Ibyo nicyo gituma ibyo birayi tubyizera, tukavuga ati ibyo birayi byashoboye guhangana periyode yose, kuva bigiye mu butaka kugeza byeze bigashobora gutanga umusaruro. Ibyo nibyo byakoreshwa nk'umuti, kubera ko nabyo byashoboye kwirwanaho mu icyo gihe. Aho rero niho ibanga riri. Abo bantu muhora mumbwira ngo baryaga banywaga, mwibuke ko babaga barya ibiryo byari bifite ubushobozi bwo kwirwanaho, byo twita secondary metabolite. Secondary metabolite ni chemicals cyangwa se ibinyabutabire ikimera cyose gikora kugira ngo gishobore kurwanya n'icyo twita predators, ibintu biza kucyataka, twadusimba tuza kurirya, amavirusi aza kucyataka, amafangayi, amabacteria n'utundi tuntu dutandukanye, ndetse n'inyamaswa ubwazo ziza kubyataka zibirya. Ibi byaremwe bifite uburyo ubwabyo buri kamere karemano byirwanaho kugira ngo bidashira. Urumva? Ubwo buryo rero byaremanywe byo kwirwanaho kugira ngo bidashira, nibwo buha ibyo biribwa, ibikomotse kuri ibyo bimera umuti ujya kuvura ubiriye.
mu yandi magambo abo bantu ba kera mutubwira ngo banywaga ibi baryaga ibi ntibarware ngo bashaje bafite imyaka 100 irenga, muzirikane yuko babaga barya ibiryo ubwabyo by'umuti bifite ubushobozi bw'umuti wo kwivura ubwabyo no kwirwanaho, noneho bikaba bishobora no gufasha no kurinda ubiriye. Urwo rusobe rwo kwirwanaho kw'ibimera ubwabyo mu buryo karemano bwabyo nibwo byakoreshaga kubabirya. Niyo mpamvu mwumva ngo amasaka ya rutuku yashoboraga kuvura abantu indwara nyinshi harimo n'amakanseri. Amasaka ya rutuku murabizi ko ari abantu banywaga inkamure. Iyo nkamure ni amasaka bafataga ataruma yamaze gukomera bakayasekura bagakoramo amata bakayanywa, baratekaga bakayanywa ashyushye. Ayo mata bayahaga umugore utwite, bakayaha umugore wonsa, bakayaha abana bato, bakayaha abasaza, bakayaha abakecuru. Amata akabazanzamura, akabongerera imbaraga, akabongerera n'ubudahangarwa. Ubwo ni urugero rworoshye. Ubwo no ku buro birashoboka, no ku bigori birashoboka, kubikoramo amata bikiri fresh bitaruma birashoboka. Ndibuka ndi umwana hari uburyo abana twajyaga mu mirima tugafata ibigori bitarakomera tukabirya byo bita kugunja. Ayo mata twafatagamo yabaga arimo amavitamine menshi cyane, nyamara twashobora guhuriramo n'amamikrobe atandukanye bitewe nuko akenshi ibyo bigori twabicaga ntitwajyaga kubyoza ntitwajyaga gute. Ariko kuki indwara zitakaraga ngo bikomere, ibyo bigori nta miti byabaga byatewe, icyo ni kimwe. Byabaga byarirwanyeho bikarwanya mikrobe ku buryo bishoboka bwose. Byabaga bifite n'ubushobozi bwo gutanga guha imibiri y'ababiriya kutarwara kubera ko habagamwo ibirinda indwara. None kuki uyu munsi abantu bagomba kwigishwa kwitwararika kuri buri kintu? Igisubizo, ibintu byarahindutse, isi yameze amenyo. Urugero ni murebe iki kirere ubushyuhe gifite uko bungana. Noneho mwibaze niba mu ntangiro yenda Kamena ni ukwezi rwose kwabaga gushyuha, ariko mu kwa gatanu gushize nabwo ni mwibaze ubushyuhe bwari buhari. Ngiye hari igihe narebye temperature nijoro mbona twari dufite hafi 29 nijoro saa 3. Baza umwana nuko ari umuscientist ati muzehe ibyo ntibigutungure niko bimeze, buriya ni kaboni yabaye nyinshi mu kirere. Ndamuganisha wa mwana we, ndabizi ko wize science ariko ntumfunyikira ikibiribiri kuko iyo kaboni kuva kera yabagaho kukitigeze itera ubushyuhe bungana gutya. Ikiganiro ntabwo cyabaye kirekire cyane twabigarukirije, ariko ikigaragara nuko isi yameze amenyo, hahindutse byinshi. Ibyo byahindutse rero bigomba gutuma abantu bamenya icyo gukora, bakamenya ngo tugomba kwitwararika iki igihe twakira ibyo kurya bije aho dukorera. Tugomba kwitwararika iki igihe tubikorera isuku mbere yo kubistoka. Tugomba kwitwararika iki mu gihe tubikorera isuku tubitegura ngo bitekwe. Tugomba kwitwararika iki igihe byamaze gutekwa. Tugomba kwitwararika iki igihe biri mu mafirigo byabikwa bite. Byabe niravuze ko firigo irimo ibintu bya mucanganyiko, nukuvuga bivangavanze, iba ari ikigega cy'indwara nyinshi zizarimbura abazabirya. Twakitwararika dute kugira ngo firigo zacu zidahinduka ikigega cya mucanganyiko kizateza abantu indwara kirimbuzi zizamara abazarya ibyo biryo? Ubwo turavuga mu mahoteli amafirigo yabo agomba kuba ateye ate, mu ma supermarket amafirigo yabo agomba kuba ameze ate, ububiko bwabo ugomba kuba bumeze bute, mu ma restaurant amafirigo yabo ububiko bwabo bw'ibyo kurya bugomba kuba bumeze bute, bya birayi mugura biriho ibyondo ese mubibikana bya byondo? Muzi kubibikana ibyondo icyo bisobanura? Bya bijumba mugura bimeze bite? Za mboga ese mubanza kuzoza cyangwa murazibika ngo nimuzoza zirapfa? Mwibuke ko za mikorobe nimuzibikana mutabanje kuzoza muzazitera gucika intege kubera ubukonje, ariko niziva mu ubwo bukonje zizahinduka nka bombe yo kurimbura abazarya ibyo biryo bose. Niyo mpamvu gufata ibyo kurya ukabisitoka utabikoreye isuku
ububitse bombe izaturika isaha yose igahitana imbaga y'abazabirya bose. Hari igihe abantu bajya bakora iryo kosa, ugafata ibirayi bikimwe ukabika ntubikorere isuku, ugafata ibijumba uguze ukabika, ugafata karoti uguze ukabika, ugafata imboga uguze ukabika, nta suku bikoreye. Ndakubwiza ukuri ko ubwo ubitse bombe izarimbura abazarya ibyo kurya. Noneho ni gute rero nka health care twatanga umuti w'ibyo bibazo byose kugira ngo abantu babitse ibyo kurya bye kuba ari bombe izarimbura abazabirya? Umuti ni ukudukurikira. Telefone ni 0788483080. unyura kuri WhatsApp ukatwandikira, ukatubwira consultance ushaka ko tugukorera, ukubwira amategeko n'amabwiriza bikurikizwa, hanyuma tukazaza tukabaha ayo masomo. Murakoze cyane. Iyi ni SRFK CNM TV, turabakunda. Nakagaruka.